Reka nongere ngushimire wowe ukomeje kudukurikira hano kuri Rwanda Media, nkomeje gushimira wowe ukomeje kudukurikirana mu biganiro byacu bigiye bitandukanye. Nongeye kugushimira kandi wowe ukomeje kutwereka yuko turi kuri gatanu kandi ubinyuza mu bitekerezo ndetse unasharinga izi nkuru zacu unazihereza sharinga ku bandi bantu b'inshuti zawe. Rero mbashimiye mwese mukomeje kubana natwe mu biganiro byacu bitandukanye. Ndagarutse kugira ngo tubane mu makuru agiye atandukanye avugwa mu myidagaduro, agenda caracara mu myidagaduro hirya no hino ku bahanzi banyu mukunda ndetse ku bahanzi banyu Nyarwanda. Mbese biba bimeze bite? Amakuru agenda acicikana, indirimbo zigiye gusohoka, mbese ibitaramo birimo gutegurwa, ese abahanzi byifashe bite hirya no hino b'abanyarwanda aho baherereye? Nibyo ngiye kuba tuganiraho. Ngiye kuba nkubwira ku muhanzi Nyarwanda Ngabo Meddy uherereye mu gihugu hariya cya Amerika. Ngiye kuba nkubwira amakuru ye, mbese ahari muri Amerika byifashe bite, uyu mugabo arimo arategura iki, mbese ibikorwa bye by'ubuhanzi bigeze he, ese uyu mugabo mu muziki Nyarwanda arimo aratekereza iki, dore yuko mu minsi iri imbere yatangaje yuko uyu mugabo yaje kubatangaza yuko atazongera gukora indirimbo zisanzwe, ahubwo agiye kujya akora indirimbo zo kuramya no guhimbaza Imana. Yaje kuba bitangaza biri official, aho aherutse no gusohora indirimbo we na Adrien Sigaro, aho indirimbo yabo bise niyo ndirimbo yo kuramya no guhimbaza Imana, indirimbo yanakunzwe cyane hano mu Rwanda ndetse no hanze y'u Rwanda. Rero uyu mugabo niwe nje kugira ngo tube tuganiraho, mbese afite yihe projet, mbese ibye muri no minsi byifashe bite, ese ara muri Amerika ubuzima bwe byifashe bite, nibyo ngiye kuza kuba nkuganiriza kugira ngo umenye amakuru y'umugabo. Nzi neza yuko afite abakunzi benshi hano mu Rwanda, nawe uri kutwumva aka kanya ushobora kuba umukunda. Rero ndakurarikira kugira ngo suse kuba ucikwa n'iki kiganiro, kugira ngo ubashe kumenya amakuru y'umuhanzi Nyarwanda, mbese aho aherereye hariya muri Amerika bimeze bite, ese arimo arateganya iki, ese mu mishinga ye yo kuramya no guhimbaza Imana naho byifashe bite. Rero ntuze gucikwa n'amakuru tugiye kuba tuguhereza ahangaha n'ikiganiro tugiye kuba dukora ku muhanzi Nyarwanda Ngabo Meddy uherereye hariya mu gihugu cya Amerika. Twakomeza rero, wowe utari wakora subscribe, kora subscribe kugira ngo dukomeze tubane mu biganiro byacu bigiye bitandukanye. Wowe wamaze gukora subscribe ndagushimiye cyane, wowe wamaze gukora share na like unakora na comment ndagushimiye cyane, kuko uyu ni umwanya mwiza wo kugira ngo tujye twibanira mu makuru agiye caracara atandukanye, haba mu mikino, mu myidagaduro ndetse n'andi makuru agiye atandukanye nta handi wayabona kiretse hano kuri Rwanda Media. Rero twabize ko ntacyo muzigera mutuburana, rero niyo mpamvu tugomba kujya tubaha amakuru meza kandi yizewe. Rero ndaje kugira ngo dukomeze tuganire ku makuru acyaracyara hirya no hino hano mu myidagaduro, ariko by'umwihariko nababwiye yuko tugiye kuba tuganira ku muhanzi Nyarwanda Ngabo Meddy uherereye hariya muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Nkibisanzwe uyu muhanzi Ngabo Meddy uherereye hariya mu gihugu cya Amerika ariho akomereje umwuga we w'ubuhanzi, ariho anaba abana na famiye yiwe, dore yuko afite umugore umwe n'umwana umwe baherutse kwibaruka mu minsi yashize. Rero uyu mugabo mu minsi yashize, muri no minsi aho yaje kuba akorera igitaramo hariya muri Amerika, murabizi neza yuko uyu mugabo yaje kuba akora igitaramo hariya muri Amerika cyitabiriwe n'abantu benshi cyane. Uyu mugabo ukomeje kwandika amateka hariya mu gihugu cya Amerika nk'umuhanzi Nyarwanda, aho yaje kuba akora igitaramo cyitabiriwe n'abantu benshi cyane b'ingeri nyinshi cyane, abanyarwanda hafi ya bose baba hariya muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, dore yuko baje kuba bitabira iki gitaramo. Uyu mugabo yakoreye hariya muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, mbese wakwibaza ngo iki gitaramo cye yakoreshejemo izihe ndirimbo. Uyu mugabo yaje kuba aririmba indirimbo ze, yaje kuba akora mu minsi yashize indirimbo, dore yuko uyu mugabo afite indirimbo nyinshi cyane, nubwo yatangaje yuko agiye kuva mu muziki usanzwe agiye kwerekera mu muziki yo kuramya no guhimbaza Imana, ariko uyu mugabo ntabyamuje gukora igitaramo gikomeye cyane kandi cyari gishushe cyitabiriwe n'abantu
benshi cyane. Rero uyu mugabo ukomeje kwandika amateka nk'umunyarwanda, nk'umuhanzi nyarwanda hariya mu gihugu cya Amerika, dore yuko uyu mugabo muri ino minsi yatangaje yuko agiye gutangira gusohora indirimbo, kandi agiye gutangira gusohora indirimbo nyinshi cyane zo kuramya no guhimbaza Imana. Abantu benshi bazitegerezanyije amatsiko menshi cyane, baravuze ati uyu mugabo waririmbaga indirimbo zisanzwe akajyo indirimbo ze zikaba ziryoshye cyane, abantu bakazikunda cyane ku rwego ruhambaye, aravuze ati ese uyu mugabo waje kuba areka indirimbo zisanzwe, ese agiye kujya aduha ibihangano byiza cyane byaba bikomeye cyane ndetse bikajya bituryohera mu matwi nk'ibihangano yari asanzwe aririmba. Dore yuko uyu muhanzi abantu benshi bari kubikemwangaho, bari kubishidikanyaho yuko ashobora kuba atazatanga ibyishimo byinshi cyane mu ndirimbo ze nk'ibyo yajyaga atanga mu ndirimbo ze zisanzwe. Ariko uyu mugabo we atangaza yuko yifitiye icyizere kandi agomba kuzaha abakunzi be indirimbo nziza cyane zo kuramya no guhimbaza Imana, ngo kandi yifitiye icyizere yuko abakunzi b'uyu mugabo, ngo yifitiye icyizere yuko abakunzi bazazikunda cyane kandi bazabyishimira, kandi bazabona yuko yahisemo neza kandi yuko yabihisemo mu gihe gikwiye. Yahisemo gukora izi ndirimbo zo guhimbaza Imana mu gihe cya nyacyo. Yavuze yuko rero uyu niwo mwanya kandi iki nicyo gihe cyo kuba yakomeza gukora izi ndirimbo, kandi yabonye yuko we ngo kuri we bishoboka, kandi yabonye yuko afite impano yuko yakora uyu muziki wo kuramya no guhimbaza Imana. Uyu mugabo rero ufite umugore umwe n'umwana umwe, nuko yaba yataye ko yaje kuba atangaza yuko agiye kuba atangira gushira indirimbo ze hanze kandi nyinshi zo kuramya no guhimbaza Imana, kugira ngo abakunzi batazicwa n'irungu, nkuko yari amenyereje kubaha imiziki myiza kandi myinshi cyane kandi iryoheye amatwi. Niko rero yaje navuga yuko agiye kujya abaha indirimbo nziza cyane ziryoheye amatwi kandi zirimo ubutumwa bwiza bwo kuramya no guhimbaza Imana. Ati yatangaje ati yizeye neza yuko ibyo yahisemo neza, yizeye neza yuko yahisemo neza kandi yuko Imana izamushoboza uru rugendo atangiye gukuramya no guhimbaza Imana, ahashyira ibihangano bye hanze. Ubwo rero uyu mugabo namwe mumufashe, mumutize amasengesho kugira ngo Imana izamushoboze kugira ngo akomeze gusohora ibihangano bye by'indirimbo zo kuramya no guhimbaza Imana, kugira ngo zizagere aha hanze zikundwe cyane. Dore yuko umuhanzi waramenyerewe mu Rwanda cyane mu ndirimbo zo kuramya no kurihimbaza Imana Israel Mbonyi. Rero uyu mugabo rero niwe wahise aza amugwa mu ntege, avuga yuko nawe agiye gukomeza umuziki wo kuramya no guhimbaza Imana. Ese we bizamuhira? Dore yuko ba King James bo baje kuba bahitamo, muribuka mu myaka yashize King James yaje kuba ahitamo uyu mwuga wo kuramya no guhimbaza Imana akava mu ndirimbo zisanzwe, ariko King James yaje kuba bimucanga ahita bireka, aho yaje kuba ari asohora indirimbo alubumu iriho indirimbo nyinshi zo kuramya no guhimbaza Imana, ariko biza kurangira abivuyemo. Ese uyu muhanzi nyarwanda ubarizwa mu gihugu cya Amerika, ese bizamuhira cyangwa azasubira mu ndirimbo zisanzwe? Reka dutegereze rero turebe indirimbo agiye gutangira aduha mu minsi iri imbere. Ndabizi neza yuko abakunzi bazitegereranyije amatsiko menshi, nawe ndabizi neza yuko utegereje kumva ibihangano by'uyu mugabo byo kuramya no guhimbaza Imana. Reka dutegereze rero indirimbo agiye kuba mu minsi y'imbere asohora, dore yuko uyu mugabo akunzwe n'abanyarwanda batari bake. Rero reka dutegereze turebe ngo agiye kuzaduha indirimbo imeze ite, irimo ihe message, izabikozwe ite. Dufite amatsiko menshi, nawe ndabizi neza ko ufite amatsiko menshi. Wowe twabanye muri kiganiro rero mbaye ngushimiye kugira ngo ukomeze kugira ibihe byiza.